Hello guys, ubu ngubu tuvugana mvuye mu baturanyi, narindi hanze, ndaje ndabona abana bafunze, ariko nibwo ndi kwinjira. Reka mfunge gate yo hanze, then mfungure njye mu nzu. Guys, ndashaka kubaprankinga. Guys, dushobora guprankinga aba bana. Guys, nje mu mvura, imvura imeze nabi. Mvuye mu baturanyi, bantije umutaka, nsanze abana bo mu rugo baryamye kandi mfite imfunguzo, nari nagendanye imfunguzo. Uburyo njya kubaprankinga rero ni gute? Ngiye kwinjira mu nzu, nkingure, nisindishe. Ngiye kubereka ko nasinze hahandi nabaye ibyatsi, ndebe ukuntu bari bwifate. Reka tujyane, reka mfungure, then ndaza kureba ukuntu bari bwifate. Turaba turi kumwe, gusa mfite ubwoba kuko ntabwo bisanzwe. Guys, murabona ko harafunze, ariko nifitiye imfunguzo. Ngiye gufungura yinjire, kuko izi saha ndabizi baryamye, ntabwo bari muri salo. Ubundi umva agiye guhira rimwe kabisa. Ego ego. Guys, tugendane mbereke. Guys, ubu bose baryamye, niba batanaryamye bari mu byumba byabo. Umwe arara muri kiriya cyumba, muri iki cyumba, undi arara muri kiriya cya hariya. Noneho reka nshake aho ntereka kamera kugira ngo bose nimbahamagara bahite bajyamo. Guys, reka ntereke kamera ahangaha ndebe. Okay, kanicara aha. Ya, ndakeka bose nimbahamagara umwe araturuka hariya, undi aturuka aha. Guys, biraba bimeze neza tu. Ndebe ya aha ni bien. Ubundi tugiye kubaprankinga sinde koko byanyabyo. Ya, nuko nguko ndakeka ari biri buze gucamo neza, ndi buze gusinda neza. Ubundi umva ndebe uburyo bifata, kuko ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu bitamenyerewe, ni ibintu batazi. Umva, turi kubakorera agashya nyine tu. Mureke tubakorere agashya. Ngiye gusinda biri serious, ndi umusinzi nyine. Jackson, Jackson, no hano. Guys, baraje, baraje. Bebe Mifa, igihe umuntu aba yabahamagaye, ubundi muba muri. Wicaye hasi. Birakureba man. Iki? Birakureba. Iseriye. Aho nakwicara hose ntabwo bikureba. Eh? Byose. Aho nakwicara hose ntabwo bikureba, nta kimwe gifite aho gihuriye nawe. Si hano hasi. Sikari nashinze ko kari he? Mbese uvuye iwawe? Mwari muri mu bisi mu byumba. Eh? Igihe rinjire mwanyumva iyo ari umujura mwamufashe se. Nasize mwanguriye, nasize wampaye. Ziri he? Bitwaye iki? Seri hasi. Bitwaye iki? Bareba hisi nasize mwanguriye. Seri seriye mwana. Sore mufite seresi, mbatwaye iki? Hari icyo ngiye mbatwaye? Wifashe nabi wanjye. Cyabaye, cyabaye. Izi saha ukazibona si. Isaha usanga saa 12. Saa 4. Abasibu. None nyumva ukuntu ari kuvuga. Useka ibiki? Ese ubanyweye ibiki? Gusa uri seriye. Namwe bisize ngezemo ibiki mwanguriye. Mukanya tubwiye ngo uvuye aha ngaha uragiye ngo Nyine nagize sije. None ndebe. Isaha mujyanye mu biki isaha. Wifashe nabi. Aya nifashe nabi, nagutwaye iki? Ngiye gutwaye iki bro? Kutari usanzwe Bro, witwara gutya. urasuzuguye. Oya. Utangiye gusuzugura. Oya. Simbaruta mwese, muzimundeke. Turiya turi kubona ahubwo utabaye impunzi. Habaye iki? Mwabaye iki? Mufite ibihe bibazo mwariye se? Niya twariye se, twariye. Reka wanjye wifata nabi, ntabwo ibintu ari byo, urabona ibintu biri kwitwara. Mwahise ijoro barandabakorera iki? Nuse wanyweye ibiki? Mushaka iki, mushaka iki, namwe ibiki, muzinywe ibiki? Wanasaze ntabwo njye Ntabwo njye narasaze tu. Cyangwa bamwe. Ukagira gutya imana mukansuzugura, njye nawe utasubira. Shamani Beni wifashe nabi, wa zitebera mu kuri kw'Imana ibintu babikora. Ase Beni wabaye. Nakoze iki? Ugera twicarane twabona ntanzi ibyo ari. Nakoze iki? Nukureza ikintu se waba utasinzura Sinshobora utifashe kumwumva. nabi. Muransuzugura wagira ngo Mani, simbaruta. Tujya uzi uko yanagiye. Serious bro. Sundi ntiwaje buri uri kumva. Njyewe ngwa ngwishwa n'ibiki? None imena yagiye yambaye kandi azi ko agiye. Minisitiri bro, ndi hano hafi. Beni ukora iki utajya unywa inzoga byagenze? Wifashe nabi nabi. Nasurawe, nasurawe. Inzira. Ese utarasanzwe unywa inzoga ubundi wateye n'iki? Nanzurawe bro, wariye wariye. Nariye se nariye ubundi wabikora. Nzakurya. Azi ko utari usanzwe umeze gutyo, ubundi byagenze ute? Inzoga si izawe wa inzoga ntabwo Inzoga, inzoga, mwasize inzoga, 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 inzoga. Basi ushobora kugura kandi wagiye kuryama. Ngiye kubibwira mama mbere, mbibwire mama. Mbese uzi ko nta kintu nshobora kuvuga? Ziravavura ziragutwaye. Izina wallahi ngiye guhamagara ijambo hamagara. Wifashe nabi cyane, wifashe nabi, ntabwo uberewe wantu. Kuri wanjye ngiye kumuhamagara. Hari ikibazo mwahise? Saa 6. Murashonje, mufite ibibazo, akavuyo mufite. Zabagire gute, zabagire? Yesu aramfata isaha. Zabakorera iki? Ni ikihe kintu kigira neza? Ala. Abaki, abaki. Mani ni byiza. Ariko ntabwo ari sawa cyane. Mbaba rwa Beni ngeruze rwasinze. Tumeze neza. Ni ukuri kw'Imana Yifashe sinzanire yagiye nabi. twiriwe hano tukajya tumuhamagara akanga kudufata, akatwambwira ngo ndaje, none aje yasinze. Imvura Yicaye yari hasi. kugwa sangapi araje ari kudusakuriza duhamagara, none cyaza umukobwa yifashe nabi Wagira ngo cyane pe. yasaze iki? Ari Yaryamye hano ko muri yicaye salo hasi. gusakuza. Ntumbaze ibintu byanguye ko yigize ikibazo, ntumbaze ibintu byabaye. Siko atari asanzwe anywa amayoga eshamana, ni stress, ni stress. Ntumbaze nanjye wiki. Tumure yanze kuryama. Ikibazo ni uko yadutesheje umutwe, tukaba natwe tutanagize tutanarya rero, turi no kubwira ajye kuryama akabyara n'isura iragenda. Ari kwangwa nyine, yicaye muri salo. Ari gusakuza. Ari kwisakurishwa. Tumureke se dukore iki? None twe turarara twicaye tumwicariye? Ibaze ko tunavuze ngo tugiye kuguhamagara, we ntahagire n'ubwoba, ahubwo akatubwira ngo Yifashe nabi ma, yifashe nabi cyane. Akavugisha mama fatwa. Ni ukuri ko yifashe nabi rwose. Ese undi wari wajyanye n'abandi? Iserema uzi byanteye umujinya rwose, ntabwo ibintu byashoboka rwose, ni ukwiru buriya ndababaye cyane kabisa, nta nzi ko yakwifata gutya, Beni yasinze ni ukuri kumva atari gusakuza, yifashe nabi cyane rwose pe. Ngo sinzi hano yari agiye, agarutse noneho uzi imvura ukuntu iri kugwa, agarutse ariko Yatose. ari kudusakuriza, ari kuduhama. Mbese. Kwifashe nabi wanyereka. It's Franka. Wakigoryi. It's Franka. Guys, baranyishe, baranyishe, baranyishe. Guys, baranyishe. Ni Franka n'abafrankize, mubwire mama rwose sindi umusinzi guys. Dore kamera mwayibonye? Oh, it's Franka man. Ngabibaza ukuntu utumye umuntu. Guys, ndabapurakinze, bagera bahamagara mama, bagera aho cyumva mwicara. Ndumva njye na Guys, prank igenze uko nabishakaga, ibaze kugera aho bahamagara umubyeyi wawe.